reka nkwikaze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ndetse reka mbonereho no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi hano kuri iyo Pa TV ku makuru tugenda tubagezaho agiye atandukanye. Reka nanone mbonereho no gukomeza kukwifuriza kugira ibihe byiza cyane. Nshuti mukundwa rero nyemerera turibere hamwe izi breaking news n'amakuru natwe arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni update z'amakuru akomeje kugenda agarukwaho y'umuyobozi waje gufatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we, dore ko yabaye ibintu byasakuje cyane. Natwe rero tukaba tuje kugira ngo tubagezeho update z'aya makuru akomeje kugenda agarukwa, dore ko ari n'ibintu byakomeje kugenda bibabaza abatari bake. Bavuga ko uyu muyobozi nta ndangagaciro afite mu bayobora ndetse nta cyitegererezo yaba yafatirwaho. Ni bintu byakomeje kugenda bigarukwaho cyane. Natwe rero tukaba tugarutse kugira ngo tubagezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda itrendinga, ikomeje kugenda igarukwaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo kuri uyu muyobozi waje gufatwa arimo arasambana n'umugore wa mugenzi we, dore ko ari ibintu byakomeje kugenda bigarukwaho cyane. Benshi bavuga bati se uyu muyobozi ayubura iki, ese ni ikihe cyitegererezo yagira mu baturage ayubura? Akaba rero yakomeje kugenda avirwaho inda imwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Benshi bakaba bamutiye amabuye bavuga ko ibi yaje kuba yakora atari byo, akwiye kuba yafatwa agakanirwa urumukwiye. Muri wowe ushobora kuba ise wibaza uti se ibi ngibi byaba byabereye ahagana hehe? Ese uyu muyobozi wakoze ibi ngibi? Nyuma yuko akora ibi ngibi akanafatwa, haba haje kuba hakurikiraho iki? Ese yaba yafashwe n'inzego zibishinzwe zikaba zagiye kumufunga cyangwa se arimo arakurikiranwa ari hanze? Rero wibajije ibibazo byinshi cyane, nkuko natwe tukimara kumenya iyi nkuru twibajije ibibazo byinshi, ariko kugira ngo tuze gusobanukirwa tukanyura mu bitangazamakuru cyangwa se mu binyamakuru bigiye bitandukanye, kugira ngo tube twamenya ukuri kw'iyi nkuru natwe rero tuze tubagezeho update z'iyi nkuru. Rero tukaba tuje kugira rero tubagezeho update z'iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru, kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa neza iby'uyu muyobozi waje gufatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we. Gusa ibi ngibi turabyita amahano, turabyita agahomano. Ibintu bikomeje kugenda bibabaza abatari bake, cyane cyane abaje kubona imbona nkubone ibyo uyu muyobozi yaje kuba yakora. Ni ibintu rero byababaje benshi cyane, ndetse benshi bakaba bavuga ko uyu muyobozi adakwiye gukomeza kuyobora, akwiye gukurwa ku buyobozi agasimbuzwa undi ubundi, kuko nta ndangagaciro afite mu kuyobora, kuko nta n'uwamufatiraho icyitegererezo. Icyo tugusaba rero dutega amatwi ugeze ku musozo w'iyi nkuru ubundi uze gusobanukirwa neza icyaje gukurikira nyuma yuko uyu muyobozi afatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka nkwisabire niba ari bwo bwa mbere ubanye natwe kanda kuri subscribe cyangwa se abone, none bagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru ugiye uyabona uri mu ba mbere. Ni ibintu byoroshye cyane rero ureba munsi ya video yawe urabona hano se abone cyangwa se subscribe, ubundi wakane none bagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification zijye zikugeraho uri mu ba mbere, ugiye ubana natwe gatanu kuri gatanu ko dushyizeho amakuru ujye udukurikirana gatanu kuri gatanu. Kurashira cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi wagiye ku like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge, kugira ngo tubone uko dukosora tujye tukugezaho amakuru yizewe, amakuru acukumburanwe ubushishoze ndetse amakuru acukumburanwe ubuhanga. Muri kano kanya rero tukaba tuje kugira ngo tubagezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, by'uyu umuyobozi waje gufatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we. Gusa ibi bikaba byakomeje rero kugenda bisakuza cyane cyane ahangaha byaje kuba byabera. Ni ibintu byakomeje kugenda bitera umwuka mubi haba mu baturage ayobora ndetse no mu bandi bayobozi akorana nabo, bikaba rero byakomeje kugenda bitera umwuka mubi. Update z'iyi nkuru rero turaje ngo
zibagezeho gatanu kuri gatanu. Icyo tugusaba ni kudutega amatwi kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa neza ibyaje kuba byaba kuri uyu muyobozi nyuma yuko aje gufatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we. Nta kindi tugusaba, dutega amatwi ubundi uze kuza kubisobanukirwa, tujye tubana gatanu kuri gatanu. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru yakomeje kugenda ivugisha abatari bake, ni inkuru yakomeje kugenda igarukwa mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. N'umuyobozi waje gufatwa arimo arasambanya umugore wa mugenzi we, aho bino akimara kubikora byaje gutera umwuka mubi hagati yabo akorana nabo ndetse no hagati y'abaturage ayobora. Bakakomeje kugenda rero basaba ko uyu muyobozi yakurwaho ubundi agasimbuzwa undi kuko nta ndangagaciro afite, kuko ibyo akora yazagenda abyanduza n'abandi bakorana. Iyi nkuru yakomeje kugenda ivugisha amagambo abantu benshi bagiye batandukanye bitewe n'ibyo uyu muyobozi yaje kuba yafatwa arimo. Uburyo uyu muyobozi yaje kuba yafatwa ngo akimara kwinjira mu modoka, dore ko ngo ibingibi byaje kuba byakorerwa mu modoka, ngo akimara kwinjira mu modoka ngo hari uwahamagaye umugabo w'uyu mugore bari kumwe, nuko aramuhamagara ngo araza. Akimara kuhagera nibwo rero ngo yatabaje afata amafoto, afata na video, ubundi ngo anatabaza abaturage baraza, bose baraza barashungera barahagera bareba ibyo uwo mugore yararimo n'uwo muyobozi. Dore ko amakuru yakomeje kugenda anagarukaho cyane ngo nuko uyu mugore w'uyu mugabo yarasanzwe n'ubundi ngo abikora, ariko ngo bakajya babibwira umugabo we ntabyemere. Gusa ngo nibwo yaje kuvuga ati reka mushyireho ingenza aho azajya ajya hose azajye abari kumwe n'ingenza. Nibwo rero ngo yaje kwivamo abigaragaza imbona nkubone, aribwo rero ngo ingenza ziyakomeza kugenda zimukurikirana. Rero ngo nibwo zaje kuba zamufatana n'uyu muyobozi bari kumwe baryamanye mu modoka. Rero nibwo ngo bahise banahamagara umugabo w'uyu mugore, nawe araza. Rero nibwo byahise bimenyekana, bikomeza kugenda rero bisirikira ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Ni rero byakomeje kugenda binababaza abatari bake, benshi bakaba bakomeje kugenda bavuga ko uyu muyobozi akwiye kuba yava ku buyobozi bakamusimbuza undi bitewe nuko nta ndangagaciro afite, ahubwo ibyo akora yazabyanduza n'abandi akorana nabo ndetse adashobora kujya imbere y'abaturage ngo agire icyo ababwira, kandi abaturage bazi ko yafatiwe mu bintu nk'ibi ngibi. Ibi rero n'ahandi byabereye hano mu gihugu cya Uganda. Namakuru rero yakomeje kugenda agarukaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Wo rero warutekereje ko ibi byabereye mu Rwanda? Mu Rwanda abayobozi bose baho n'abayobozi bafite indanga agagaciro ndetse bubaha akazi bakora, ntabwo ari mu Rwanda rero byabereye, bikaba byabereye hano mu gihugu cya Uganda. Nguko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri kino gihugu cya Uganda. Abayobozi bakaba bakomeje kugenda bakora amabara agiye atandukanye, bikaba rero bikomeje kugenda bisabwa n'abaturage ko uyu muyobozi yakurwaho agasimbuzwa undi, ubundi agaba yajyozwa bino bintu yaje kuba yakora. Niba ari ubwambere rero banye natureka tukwisabira ukanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu ugiye abona gatanu kuri gatanu. Kanda kuri subscribe cyangwa se sabone ubundi ntiwagiwe ukanda ku nzogera tujye dushyiraho amakuru notification ugiye uzibona uri mu bambere. Kora share cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ugiye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cya kuko onacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru meza, amakuru yizewe, amakuru acukumburanwe ubuhanga n'ubushishozi, amakuru yizewe cyane. Wakoze kubona rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.